subscribe kuri Nyayo Television aho turakora subscribe kindi kindi cyo kwakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Ndaje nshimwe mu Rwanda wese wakoze subscribe no turakora subscribe kindi kindi cyo kwakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Tubonera makuru yo muri showbiz kugiye kigezweho kandi tunavuga ku bastari bagiye batambaye. Uyu munsi rero ndagira ngo none tugaruke mu nganzo yacu. Imihanda nyere cyane imihanda iri ibintu byinshi bigiye bitandukanye nk'uko mwagiye mu bibigo cyangwa se nk'uko mwagiye mubibona kuri social media zigiye zitandukanye. Ndagira ngo uyu munsi rero tuganire ku mugabo bita ku mafata ku mavuta. Fatakumavuta ni umunyamakuru w'amamaye muri iki gihugu cy'u Rwanda, wagiye umenyekana mu buryo bugiye butandukanye cyangwa se avuga ku bastari bagiye batandukanye cyangwa se yikorera ku giti cye cyangwa se mu biganiro bya YouTube cyangwa se ku zindi platform zose zigaragara hano muri iki gihugu. Ndagira ngo rero mbwire aba creator content na izi platform cyangwa se izi social media dukoresha ni social media dukoresha mu buryo bwo kugira ngo tubeho mu bihe ahandi ase mu buryo bw'imibereho cyangwa se mu buryo bwo kugira ngo tubone amafaranga cyangwa se mu gihe cyo kuba twakreatingira akazi mu buryo wenda tutanduranyije. Uyu munsi rero Fatakumavuta ari mu maboko y'ubugenzacyari nkuko byatangajwe n'umuvugizi wa Ibyo mu gihugu cy'u Rwanda muragirwa tsiye Dr. muragirwa tsiye. Akaba rero Fatakumavuta ari kubagwa cyangwa se ari gushinjwa ibyaha bigiye bitandukanye hariho mu kubiba amacakubiri cyangwa se mu gukurura amacakubiri mu bantu runaka cyangwa se mu bahanzi runaka cyangwa se mu baturage b'u Rwanda se runaka cyangwa se mu bindi bigiye bitandukanye. Nanone akongera agashinjwa yuko umuvugizi wa Ibyo yongeye gutangaza avuga yuko yagiye yihanizwa inshuro zigiye zitandukanye nyinshi ariko ntabashe kumva. Hanyuma rero kugeza ubu bamuhaye last warning ariko izo last warning yagiye zirengaho ariko bari babanje kumusanga bamubwira yuko ibintu arimo cyangwa se ibintu arimo arakorera Abanyarwanda atari byo ashobora kubihinduramo ubundi buryo bukabasha kumwinjiriza amafaranga ariko ibyo yari arimo akabivamo cyangwa se akabitaninga. Mu by'ukuri rero mu minsi ishize cyangwa se mu cyumweru gishize arimo mwagiye kubona mubona Libya yasohoye itangazo ivuga yuko umunyamakuru cyangwa se content creators yatawe muri yombi n'ubugenzacyaha Libya bwo mu Rwanda akaba ashinjwa cyangwa se akurikiranwaho ibyaha bigiye bitandukanye. Mu by'ukuri rero Fatakumavuta yagiye amenyekana mu biganiro bigiye bitandukanye yagiye gukora kuri platform z'abantu zigiye zitandukanye ndetse na platform yiwe ndetse no kuri umurongo wa YouTube wiwe akoresha cyane cyane acisha ibyo biganiro cyangwa se ku yandi mashini y'ama YouTube cyangwa se bagiye bamutumira bagakora ibiganiro bigiye bitandukanye. Fatakumavuta rero mwagiye mumubona yibasira ku muhanzi bita The Ben avuga ko The Ben adashoboye, The Ben ari hasi cyane, The Ben ko adakora indirimbo abanyarwanda atabahereza indirimbo ariko akavuga n'ibindi agashaka no kwinjira mu buzima bw'umuntu bwa deep ariko bavuga yuko ndetse no mu byaha akurikiranyweho akurikiranyweho ibyaha byo gukoresha ibiyobyabwenge. Mu bipimo rero ubugenzacyari bwashyize hanze bwasanze umunyamakuru Fatakumavuta akoresha ibiyobyabwenge ku rugero rwa 292 nubwo imibare ntabashije kuyikurura neza mu gihe umuntu uri normal aba afite 0.2 ndetse n'iyindi mibare ikurikiye iyo ngiyo tubashije kuvuga. Mu by'ukuri rero Fatakumavuta yagiye yibasira abantu benshi bagiye batandukanye mwagiye mwumva ku nkuru ye ya Bruce Melody na The Ben ariko bikavugwa yuko Bruce Melody cyangwa se Fatakumavuta yagiye atumwa n'abantu kugira ngo abashe kuvuga ku bahanzi bagiye batandukanye. Mwagiye mwumva no ku nkuru yasohoye avuga kuri Meddy avuga yuko Meddy yahoraga arwana n'umugore anywa ibiyobyabwenge ikindi ko yabanye n'umugore yaramuteye inda ibintu byinshi cyane. Mwagiye mubibona kandi mu by'ukuri biriya si ibintu umuntu agakwiye kujya kuri platform kuko platform tuzikoresha turi abantu bagiye batandukanye si twe twenyine tuzikoresha kuko n'abandi b'abanyamahanga bazikoresha cyangwa se abantu benshi mu gihugu. Niba igihugu gituwe na miliyoni 14 bivuze ngo byibuze miliyoni 8 zikoresha platform. Mu by'ukuri rero urumva ayo makuru agenda kwihwisa cyangwa se agenda atangaza na makuru atari yo cyangwa se amakuru yo gusebanya. Mu by'ukuri rero ubundi aka kazi wakwiye kugakora nk'akazi k'umwuga cyangwa se nk'umuntu wabyigiye gutangaza inkuru itari yo ntago ari byo ariko buriya gutangaza inkuru ufite n'ibimenyetso byayo cyangwa se ufite facts zifatika.
ugatangaza inkuru ku buryo n'umuntu uzakubaza ngo iyi nkuru yavuye he ko twabonye wayikoze inkuru yavuye he ukabasha kuba wasobanura hano inkuru wayikoze cyangwa se ugatanga ibimenyetso mu by'ukuri rafata ku mavuta ni ibyo ngibyo akurikiranweho afata ku mavuta ni umugabo wubatse ufite umugore n'abana ariko se tukavuga ngo niba ajya kuri space cyangwa se ajya kuri platform zimwe agatanga ibitangazo ku YouTube channel y'abandi bantu ariko byarabana abana bazumva ibiganiro yagiye akora ese nubwihe burera ari gutanga cyangwa se ni ibihe bintu bizima ari guhereza abanyarwanda kandi abanyarwanda igihe tugezemo ubu ngubu mu myaka 30 dukeneye ibintu duhumura mu maso kandi ibintu biduteza imbere ibintu bitubyarira inyungu ntago dukeneye ba abantu baza kuri platform bakatwizeza ibitangaza mwagiye mubona kenshi cyane abantu baza kuri platform bakavuga ngo tuzabakorera nibi ariko ndagira ngo mbwire urubyiruko muri rusange ko ibyo bintu cyangwa se abo bantu baza kumurango wa YouTube bitwaje ibyo bari bo cyangwa se ibyo bazabakorera kubera ko badafite akazi ibyo ngibyo mu byamaganire kure nika twigarukira mu nganzo yacu rero byo ngibyo nakaragaciyeho tuvuge kuri fata ku mavuta mu byukuri ejo mundi yagaragaye avuga yuko libu cyangwa se fata ku mavuta yari ari kumwe n'umunyamakuru bita Jihad abari mu biganiro ibyo baganaga ntago nari mbizi cyangwa se nubwo tunabyitayo kubimenya ariko mwagiye kubona mubona asukubita mu mutwe avuga akagahanga kanjye ubugenzacyaha libu ni wowe yakumuhamagara ntago azongera kubwitaba ahubwo nazajya mu nzu iryamye cyangwa se ngo nibambwire yuko yavuze ku muhanzi runaka yuko atazongera kwitaba libu cyangwa se azarinda bakaza kumufata mu rugo hanyuma akagenda muri ya modoka yabo cyangwa se akagenda bakamutwara akagenda no munyenga mu by'ukuri izi platform cyangwa se izi social media dukoresha ni social media dukoresha kugira ngo tuziboneho ibitunga imiryango yacu cyangwa se muri makeya tuziboneho amafaranga ntabwo platform zacu dutunze zitwemerera kuzikoresha ibyo tutakakwiye kuzikoresha platform ni byiza kuzikoresha igihugu ntako kitagize ikigo kutugura internet kikema kigahendwa kugira ngo abanyarwanda babeho neza babeho mu buzima bufite internet cyangwa se babone uko bakoresha internet mu byo butagoye ntabwo bivuze yuko rero izi platform twagakwiye kuzikoresha ibyo bidakorwa cyangwa se tuzikoreshe mu biganiro bitwungura amafaranga cyangwa se bituzanira amafaranga ariko duciye mu nzira zitarizo koresha platform yawe hanyuma igira ikintu igusigira kandi n'abantu bagukurikirana bakubondeho amakuru yizewe ntabwo dufata platform cyangwa se do creating a platform kugira ngo tuze tubeshye abanyarwanda tubabwire ngo ibi byabaye kandi atari byo dukeneye amakuru yizewe amakuru ufite fact cyangwa se ufite ibimenyetso bifatika ku buryo n'umuntu wazaza akakubaza wabona ahantu uvuga ko amakuru wayakuye mu by'ukuri rero izi platform nagira ngo mbwire aba content creator mu by'ukuri mureke tumire nk'aba Nigeria tumire nk'aba muri Tanzania dukore abanyakenya nabo muravi cyangwa se abakongomani umuziki muri Kongo nabo murabizi ni umuziki uteye imbere kure cyane kwenda mu Rwanda nubwo wenda turi gutera imbere cyangwa se umuziki nyarwanda uri kuzamuka ariko hari ibihugu byadusize hano muri East Africa urugero dufate nk'urugero rwo muri Nigeria murabizi ba Bana Boy bariyo ba Davido bariyo bazi numva ndari abahanzi benshi cyane ariko nubwo bakoresha za platform zabo ziri ku rwego rwo hejuru ntabwo bagira amatsiko nubwo tuvuga ngo mu Rwanda platform ziryo cyangwa se zinjiza amafaranga kubera ko abantu bavuze cyangwa se abantu ba produce ibiganiro iyo twa produce ibiganiro abantu bari dukanga bakajya kubireba wenda tukabasha kuba twakwinjiza amafaranga dukeneye ariko nanone ibiganiro wa produce birimo ubwihe bumenyi birimo izihe nama ni ibiki birimo umuntu yajya kureba byibuze akavuga ngo nanjye muri ikiganiro narebye nakuyemo iki ngiki nubwo tuvuga ngo iyo twavuze cyangwa se iyo turi kuvuga ku bantu nibwo twinjiza ariko nanone ntabwo bivuze yuko tuzaprodinga ibiganiro bigiye bitandukanye biganisha mu kubiba amacakubiri cyangwa se mu kubiba urwango mu bantu ntabwo aribyo ngibyo dukeneye ko umuntu aza kuri platform cyangwa kuri akaza hano akavuga ngo njyewe byagenze gutya niteje imbere nahereye ku mafaranga igiceri cya 200 ndazamuka ngera kuri 500 ngera ku 1000
ngeze aho nkoresha abakozi batanu urumva icyo gihe nawe uzaba ufite icyo uri gutanga uzaba ufite umusanzu uri gutanga mu gihugu cyawe mu by'ukuri rero ndagira ngo mbwire abantu bose bakoresha izi space cyangwa se platform haba Facebook haba Instagram haba YouTube cyangwa se TikTok na izo ni content creators na content creator ndi kubwira urumva ya kuri space uvuga iki ufate uvuga ngo mfite live runaka cyangwa se mfite ikiganiro ikiganiro cyo gifite umeshoninga ku muntu wenda muri buze kuvugaho ariko muwe mumvuga he byiza yakoze urugero tubwe mu rugero wenda rwa The Ben ni umuhanzi ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda ni umuhanzi ufite izina rikomeye ariko ntabwo bivuze yuko uzaza hano ukicara ukavuga ngo biki n'ibiki oya dukeneye ko uza kuri platform ukavuga ngo The Ben yakoze indirimbo nyinshi cyane zanyuze abanyarwanda The Ben afite umumaro ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko ari mu bahanzi bakomeye cyangwa se bubatse industry nyarwanda cyangwa se uruganda rw'imiziki urumva mwabonye ko ejo bundi ashyize indirimbo hanze aya ndirimbo ejo nayo vuze nyiri imaze kugera miliyoni n'ibihumbi 330 bisaga ntagariye nanjye wapfa gukora indirimbo mu minsi ingahe ibyize mu byumweru bibiri cyangwa se mu cyumweru ibyize amafuyuzi angana kuriya urumva nuvuga ngo bivuze ngo ni umuhanzi ufite ikintu amaze ni umuhanzi ukora kandi uzi kujya mu nganzo agakora mu by'ukuri rero ntabwo tuvuze ngo wenda turishimye kuko fata ku mavuta yafunzwe ariko nawe wicare witekereza aho uri ibiganiro wagiye uvuga kuri ba Meddy ibiganiro wagiye uvuga kuri ba Yago ibiganiro wagiye uvuga kuri The Ben ibiganiro wagiye uvuga mu banyamakuru bigiye bitandukanye wicare utekereze mu biganiro byose wakoze uvuga ngo ese ibiganiro nakoze nubwiye butumwe bwari burimo n'izihe mpanuro zari zirimo ibiganiro byose fata ku mavuta yagiye akora byari ibyo gusenya abantu ntabwo byari ibyo kubaka urumva ibiganiro byose yagiye akora kandi ari mu bantu bagiye bafashwa n'izi platform ugasanga umuntu yamutumiye umuntu ugasanga amukoresheje amakosa wenda reka tunemere yuko wenda yagiye abikoreshwa n'abantu ariko se wowe kuri umuntu w'umugabo ufite ubwenge utekereza uciye mu ishuri iyo umuntu akubwira ngo kuvuga ku muntu runaka uvuga ibintu bitari byo ubundi uba wumva bimeze bite uba wumva bimeze bite iyo wicara ukavuga ku muntu runaka umuntu ufite izina rikomeye ukamwandagaza mwagiye kumara mubona ngo The Ben ngo natwereke inda mu ruhame rw'abantu kuri space uri umuntu w'umugabo icyo ni ikibazo gikomeye tujya kubona indi video yashyize hanze wametinga ibiki n'ibiki ma uruganda rw'imiziki cyangwa se uruganda rw'imyidagaduro mureke turukore nk'abantu bari professional urumva tureke kubukora nk'abantu bategeze bakandagira mu ishuri dukora uruganda rwacu turwubake rukomere rutwinjiza amafaranga urumva hanyuma n'ibindi bintu tuzi ikeneye tuzabibona ariko tutagiye gusenya abantu sibyo nongere ngaruke kuri sabe mwagiye umunyamakuru wa ICBTV mwagiye mubona mu biganiro bigiye bitandukanye nasaga yagiye itambuka yiwe na bakarara ariko turashima imana ko sabe yagarutse kandi ari muzima ko yari yatangaje ko avuga yuko yarwaye ibyo ngibyo turabishimiye imana kuko yagarutse mwana abonye ko yazanye innovation ku mirongo yacu ku bantu batari bamuzi mujye kuri Isimbi TV mukure subscribe hanyuma mukure cyane ibiganiro sabe yagiye akora hanyuma tumuteze imbere ubuzima bukomeze ntabwo nanezi ko sabe ameze kuriya sabe ni umugabo nawe uyu mugabo uri perfect ni umugabo ufite ibitekerezo ku byavuzwe byose yaravuze ngo mu bantu ashimira ashimira umufasha w'Imana yamuhaye umufasha ni wagiye mufasha mu rugendo rwose rw'ibizazane cyangwa se mu ndambara yavuga yagiye arwana ngaya ngukorera fata ku mavuta rero reka reka twe kumubwira ibintu byinshi cyane ubugenza cyane bwo ndabizi ko ubutabera bwo mu Rwanda ni ubutabera twizeye bukurikirane hanyuma burebe ibyo koko fata ku mavuta abazwa koko niba ari byo hanyuma n'ibyo biyobyabwenge basanze bakoresha n'ibi muhama koko azahanwe n'amategeko abihanira sibyo kugira ngo duce akavuyo kuko niba turebera umuntu ari gukora ibintu runaka bisenya abantu umuntu ariko bibi urwango mu bantu ntabwo ibyo ngibyo ari byo dukeneye abantu baza
kuri space cyangwa se kuri platform bakavuga ibintu byo bakabantu byo ibintu byo dukeneye reka twizere rero ubugenda cyane mu kazi kago gakore ibyo bigomba gukora hanyuma bazatuzanya dukurikirana amakuru azagenda asohoka tuzagenda tubabwiza bibutsa ko mugomba gukora subscribe mugakora share comment asigaye tugakomeza ibiganiro byo no kugaruka tuzagenda tubageza ibiganiro byacu bya buri munsi see you next time.